Pumzika, tuba, zuke, ego. Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokoli yo yaka pembeni nazalise wayo ya motemba tovandi bomwana tumisininga nayo dunia toebandi bomwana kimoninga na miso ya mama ezali mabe yatakushinda. Songoza kubita yewewe Ijeje jeje omba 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 sigara utakukwa naweke nawe atakushinda. Ego tuba acha kumbere ya Mbeya wewe mtoto wa kide, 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 acha kumbere ya Mbeya. Ni wanga bakugiraga bizeye ko uzihana baba baguhaye shari wiyongereraho butamwana ngenda utegeka mu rugo iwawe nawe urugutemo kandi ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo. Aze ndagenda ndi ama stage ndirimba indirimbo imwe kuko abakiriya ntabwo bari bamenyereye, ndirimba indirimbo imwe arayincurangira, ejo ndagaruka ndirimba iya kabiri, ejo bundi ndagaruka noneho ngera kuri 5, iminsi 3 mba ndirimba indirimbo 5, abakiriya barishima. Nawe abonye ko abakiriya bishimye nyine aravuga ati ntabwo nakurekura ngomba kukugumana, nanjye ndavuga ati rero nanjye ngomba kungumana nanjye nkakugumana twese tugumana. Turagumana tukajya dukorana akama nyine wenda tike uko iminsi igenda yicuma ya tike ivaho nagenda nyine amemba nyine byo guhemba pana ku matike aramemba nyine w'umushahara agenda yumva ko ndi ku rwego rwo hejuru n'indirimbo z'amahanga nazo ndaziririmba nyine tu ngenda Imana iba impano. Imana ni sinavuga ko hari ukuntu yakwihereye umuntu kuba hafi. Bivuze ibyo bintu nabwo Imana iri kugenda insubiza mu bihe byanjye. Muri harya ni muri 2006 kuva 2006 kugeza 2024 ubwo ni imyaka 18 ishizemo yaguhaye marayika iruhande rwawe. Marayika iruhande rwawe yamaye si wumva se. Nyamara ijambo ari kugenda riza. Marayika iruhande rwawe. Wenda naye marayika ndamushimye. Murakoze cyane. Abakiriya barishimiye turi kubataramira njye na Safari dukora amasaha kuva saa 2 kugeza saa 8 tutararuha tukiririmba nyine abakiriya bona bakishimye badashaka no gutaha gusoza bakivuga ati mukomeze mucurange. Ihangane kabisa abantu mite ninjiramo saa 2 saa 8 saa 2 za mu gitondo kugeza saa 8 saa 2 za nijoro kugeza saa 8 za yego. Wenda niyo nduhutse mba ngiye kupisa nkagaruka. Hari ikibazo mfite aho ngaho sheri wawe wakubwiraga ko ufite ijwi ryiza, uwo musheri wakubwiraga ko ufite ijwi ryiza ubu mugeze ku rwego rumeze gute? Mugeze ku rwego rumeze gute umusheri wawe? Tugeze nawe nyine aracyakuri hafi, andi hafi kubera ko naramubwiye ati rero impano yanjye ngomba kuyikoresha ariko nijya no kuyikoresha ntuzumve yuko ari ibintu bibi nzajyamo. Ibyo nibyo nashaka kubaza. Nta kibazo bimutwaye ni wagenda ukamara iminsi 3 kuko byanze bikunze Safa. Safari arazwi. Niyo nagenda nkamara iminsi Ashobora kujya mu 3. ntara akamara iminsi 3. Oya, ntabwo tubana, njye ndacyari umwana, mba mu rugo. Nyine icyo nicyo mvuga, nicyo nanjye navuze, ntabwo nigeze mvuga ko mubana, ahubwo ashobora gukina nk'iyo minsi 3 mukagenda, hari ikibazo. Safari se twagenda n'icyumweru, twagenda kwa ko ni akazi, kandi ko nawe cyane kari mu kazi cyane. Ubundi abantu bakundana baba bizeranye, ntabwo yavuga ngo niba agiye se ngarakora ibiki wapi. Savanti, turaza uyu muntu turaza kumugaruka mu kanya, hari akabazo tuza kumubaza nzigamye, Imana imbabare nze kukibuka. Hari ikintu wenda nashakaga, wenda ntabwo dushaka kuza gutindamo, ariko Safari, ubundi Safari sinshaka ko kwinjira mu buzima, ariko Safari ubu icyo wabwira nk'abantu bagukunda, nk'ubutumwa ushobora guha nka madamu wawe, kuko nabyita ko yahoze wenda ni madamu wawe, ya nimba ari uwisezerano ari madamu wawe, nk'ubutumwa ushobora kumuha ubu ngubu aramutse akumva, wamuha ubutumwa bumeze gute? Aba hanze, ariko ubutumwa namuha wenda ni uko njyewe ubundi mbere nibwo wasangaga wenda nkora nko gutanga ibiganiro, ugasanga ndagaruka wenda ku bye cyane, ndakunda kuko sinyikunda kubigarukamo. Njye mba mbona nkaho ku mutima wanjye namubabariye. Kabisa namubabariye cyane rwose. Amen. Aho ari abamahoro, agume amere neza, abone umugisha. Yewe nubwo ngubu yavuga ati wenda ngiye no gushaka, nagenda nkamutahira, nubwo nkajya no kumucurangira. Hanyuma se Nakumva waba ucurangamo se? Cyane nagenda Ariko wowe nkamucurangira nta cyane. satani ugira. Yaya, nagenda nkanamucurangira rwose, nkumva ko nanabutaha nkabona ko ari nka sister wanjye, ubu nasigaye mufata nk'aho ari mushiki wanjye. Okay, nubwo wenda namuhamagara wenda ntabashe kunyitaba, ntabwo yanyitaba, ariko nyitabye nabwo nti komera rwose. Gusa ntihari nk'abana babahuza? Yego, abana, ariko nyine abana babinanga bo baba mu Rwanda. Baba mu Rwanda, waba hanze, ariko iyo abandi ashobora no kuza kubasura, nkamusaba ni waretse tugahura nkakugusuhuza, wenda Urumva nubwo nta mutima atabyakira neza ku mutima we, wenda ngo abe yabasha kubikora ngo azansuhuze, ariko ngo njyewe abyemere. ku mutima wanjye mba numva nta mbereka mufitiye. Kabisa ndabona amubohoye, azajye mu ijuru. Ni ukuri pe. Rwose pe, azagera nanjye ninjya ubwo tuzahura wenda. Munacurange, muririmbe, muvuga ati buriya byari ibiki ubundi. Ewa. Tuzahura rwose, cyagiye avuga ati Nzaka warahindutse kabisa, ati abone bimeze gutya, avuga ati Nzaka uzi ko kabisa wabaye umusore, yumirwa ahubwo. Kabisa rwose ntusaza. Abantu bazi ko Yewe. abantu cyane cyane bavuye ngo mu by'Imana ari gusaza cyangwa iki, ariko ebana urakomeye Cyane. Imana birasajije. Oya, kubera niyirizaga ubusa inshuro nyinshi, aho reka nkubwire muto, amasengesho nasenze ngiye njya mbwira n'abantu, arya amasezerano n'amasengesho nagiye nsenga na n'ubu ngubu siko nibyo biri gukora ubu ngubu, ahubwo kiriya gihe sinabibonaga, ahubwo Imana yamaze kubona noneho ubu ngubu nibwo yabimpaye. Ubu iri kuvuga ati noneho ya masezerano wasabaga nibwo ndi kuyaguha. Nibwo ndi kuyabona. Ibyo wasabaga nibwo Imana iri Ubu kubikugezaho. nibwo nabashije kubyibuha, nibwo mbasha kwishima. Oya, ubu ngubu ntabwo Wariyirizaga ukana. Ariko ntiwanywaga ntabwo inzoga? niyiriza. Oya, ntabwo nanywaga inzoga. None se urumva ubu noneho nimba unywa inzoga atari gusaza cyane? Inzoga, kuko Mana nyagasani, ahubwo nayinyweye mpitamo umusore. Ntabwo nkubeshye, nta nubwo kiriya gihe nywa icyayi n'intuza narwaraga malariya. N'amata. Nararwaraga ngenda no gupfa, ariko ubu sinshobora kurwara. Ubu uri mutaraga. Niyo yitsamuye gato bucya yakize. Kubera ko ushobora kuva ku itariki ya mbere ducuranga tukageza ku itariki ya nyuma y'umwaka ntari nanasiba n'umunsi n'umwe. Kwisomaho. Maze imyaka ingahe ncuranga, ntari nanarwara n'umunsi n'umwe ngo nasibye, kubera ko narwara icyo gihe narwaraga malariya, nkarwara igifu, nkarwara niba ari ukubera kwiyiriza ubusa, sinzi ibintu narwara, kubera kujya mu buvumo, najyaga mu buvumo imibi ikandirayo, no mu ishyamba, mu butayu, hamarayo iminsi 5. Bageze akanyarira, ako kanyarira ntiwagera. Nta hantu muri iki gihugu. Ahantu hose ubutayu bakora. bwa za Karama, za hehe, za Jari, za Kanyari, za hehe hose, no mu mazi nagiye gusengera, nta hantu ntageze mu Rwanda, no mu Bigutu nagiye, neza Cyangugu nayo hose nta hantu ntageze. Warayasenze pe. Mu Rwanda hose umuntu wavuga ko ntasenze Imana aza ni ukuri, na n'ubu ngubu ni ibisubizo nyirimo kugenda mbona. Ni ibisubizo Ni kabisa. ibisubizo kabisa rwose, ngenda mbibona. Ntago Nkaba byabo. nishimye, ubu ni nabwo nishimye cyane, mba numva mfite umunezero. Kandi n'Imana mba numva duhamanye, mba numva nta n'ikibazo mfite. Oya, ntago buriya. Ku mutima pe. Sindi umuhanga mu by'Imana, ariko mpamya ko aho abantu baguterana Imana itagutererana. Nta rwose. Yo yakuba hafi nk'umwana wayo. Urakoze cyane. Ibyo bintu ndabyizera cyane. Tugana ku musozo, ndagira ngo wenda Mutoni wacu Hari akantu yavuze ati ngewe no mu busanzwe, yaba no ku ishuri, yaba na hehe, ibintu by'imivugo cyangwa se no kuririmba byaga ari impano yanjye, ariko mu gihe ngiye kuvuga nk'umuvugo runaka nkaba nabanza akaririmba. Ako kantu nakumvishe. Hari nk'umuvugo ubu wibuka cyangwa bagiye mu by'indirimbo gusa? Umuvugo se, umuvugo, imivugo ndayibuka, ndayizi, ndayibuka, ariko ubu ntabwo nayivuga. Kubera iki shawato? Tubabarire basi, yewe nsabira abantu badukunda gatoya basi wenda ntubikorere njye, ariko usabire abandi, mbisabiye abandi. Okay. Washaka na mood yose, nimba wabanza aho ukaririmba ukagacishaho ugahita winjira mu muvugo uwo ari wo wose. Oya pe. Ninjye watinye ndebe inyuma se? Utekerezaho? Ntabwo umuvugo ntabwo ndi kuyibuka. Na uri kugenda urumva safari hari ikosa mpise nkubona aho uri gukora uriya ari gutuma kariya ya mbere izima kandi kariya aba ari impano. Wa mugani. Kumusinziriza. Uzakomeze kubikoramo gake gakeya bizaza. Kuko nk'ubu okay, reka wenda tureke ugatekereza, ariko hari nta kuntu nk'umuntu w'umunyemano wundi umuvugo yakabaye kuba afite akantu ko ari ku ruhande hariya pembeni avuga ati sinakibagirwa wenda okay, reka tube turetse ubu bitekerezo twawe dukomeye. Ari ikibazo? Nta kibazo. Reka tube tubiretse abadutekereza, ariko araza kuza kutubwiraho gatoya ku muvugo, kuko ntabwo rwose twakwemera kugenda utadushyiriyeho, sibyo byiza? Wenda ntabwo dushaka kurambirana cyane, turi gusoza. Nkatwe rero Ahabona TV twagutekerejeho nk'uko nabivuze bwa mbere, ndavuga nti uyu muntu ni umuntu ukomeye cyane mu Rwanda, kandi koko Safa urakomeye pe. Ndishimye ariko cyane, nanjye ndishimye pe cyane, kandi abantu bankunda nabo ndabasuhuza. Ahabona TV namwe mwakoze cyane kuba mwabashije kugira ngo mutwegereze abavandimwe, abantu badukunda n'inshuti. Nta nubwo mvuga ko n'abadukunda gusa, n'abatadukunda, abumva batankunda nabo Ahabona TV iba yabanyegereje nkabasuhuza namwe. Yego cyane. Nta muntu mba numva nagira nawe ikibazo, mba numva nkunda abantu bose. Kuko umuntu wese siko erega yakwiyumvamo. Abantu bavuga turiya cyaraguye, uriya bamupagani, uriye buriya yataye Imana, yararangiye, yarangiritse. Ndabakunda, niyo munye nawe akunda basuhuza ati muraho, ati amakuru, bakakubwira ati Safari, Musafa ngo none ngo nuko wabaye. Ese urabona narabaye gute? Hari nawe duhura mu nzira ngo mu izina rya Yesu, ngo mutumye Yesu ngo garuka, ugasanga niba kuntongera gutya ati uriya niwe uzatuma Yesu agaruka rwose. Tugende. Hariho duhura akambwira ngo garuka, ngo Imana ngo igufate, ngo Yesu agufate. Ese Yesu aramfata nagize ngo nkabwira ati mukomere, ngo urebe ukuntu yabaye, ngo ibyo ni ibiki Safa? Uya ibi ni ibintu bisanzwe, ni imirimbo, ni ibintu bisanzwe nyine bihwanye. Bavanaho akasigarana yego rwose. Simbyambura. Ubuse ngiye mu rusengero muri ADEPR sinzajyaho, ngiye ku cyumweru sinagenda nkabikuramo bino. Wakambara agashati? Bikuramo nkambara agashati k'amaboko. Wakumbura itisi. Wakumbura itisi. Itisi? Muto wakifuza kumubona yambaye itisi? Ntakwambara agatisi nk'ako kawe gaciye kagera mwene aha niko nakwambara. Sinabyifuza, sinzi nuko n'ubukwe n'imatisi. Ndi kuvuga yambaye yakubiseho imyenda ifite umukunzi. Ebana kabisa. Ibyo nibyo navuga. Nawe Mutoni washyizemo agakanzu muri bwakajyanye gusenga. Yego ko mana, ntabwo nabyifuza kubona Safari yambaye itise n'ishati. Reka. Ese ndero wamubona yambaye itise? Namubonye ku ndirimbo, sinamubona yambaye itise. Ariko uzifuza kuyireba. Wakuyumva ariko ntuyirebe. Uzi ko nayeretse mama akabanza agahengereza akavuga Safari se uri kunyereka ari he? Nambwa ngo ndi wambaye ibitise ngwego ko mana, gusa uyu ni Safari nguyi ngo dore niwe yabanjire kutakubona. Sinakifuza kukubona wambaye, sinjya nifuza no kureba ziriya ndirimbo kuko iyo nzirebye ziransetsa. Nanjye zibonye ziransetsa. Ariya nabaga nambaye amarero n'amatiriningi ngo warakoze ishati y'umukara n'ipantaro. N'itisi yenda gusa nk'ibi bintu. N'ipantaro nari mfite y'icyatsi yaduburi, yari ifite n'ishati zaje Ese buriya zabengeranaga za tuzahita kera. Karahanyuze, nabyo tuzabyita karahanyuze. Ni karahanyuze zero za kera muri 2007, ni uzwa na 2007, nka n'amakorasi nzakagenda nayasohoye muri kangahe, muri 2002, niba ari 2000, usumva atari kera. Igihe kabisa. Wari wakavuka we. Bibiri na kangahe? 2000 wari wakavuka. Yego, ku 2000, reka reka, mama wanjye yari ataranantekereza. Ngaho nyumve, uyu ni umwana. Kandi icyo gihe yewe bari abantu bari banzi bambonaga, icyo gihe abantu bari banzi bavuga ati nzakagenda. Ebana, ikintu navuga cyo ku wenda reka mbwira abantu tusezera, ikintu navuga kuri Safari ni uko nakubwira nti courage. Murakoze. Ku ndirimbo zawe, ku bihangano byawe, courage. Ikindi wenda uretse Mutoni, hari indi team waba ufite supportinga? Yego, dufite n'abandi bataramye tuba turi kumwe, tuba dufite ba bassiste, ba soliste, tuba turi team nini, ndetse hari n'abajya bamwakira wenda yananiwe nk'uko nguko. Tuba dufite team nini ku buryo muzajya mudutumira, muduhamagare mu birori, Cyane. mu Cyane. makwe. Cyane rwose, ubu twabaye inshuti Ahabona cyane TV. Kandi nanone Ego. mwe nagira ngo rwose mujye ubu ngubu abantu bose kubera Ihuriro TV, Ahabona TV, ndabashimiye mbikuye ku mutima kuba mwabashije kutwegereza abantu, bakande subscribe, bakore na share na Byose kabisa, ewana, Ahabona like TV ndabizi byose. barishima, njye ndabizi commentaire turasoma cyane, bakatubwira ati ikindi gihe muzazana uyu, ikindi gihe muzazana uyu. Murakoze cyane. Safari, rwose navuga ko twagushimira ku mwanya wawe waduhaye, kandi ikindi nabwira abantu ni uko Safari n'umuntu uko bamutekereza siko ari. Cyane, hari niba baza bakanza kundeba rwose bakabona ndaririmba n'indirimbo z'Imana, naho ngaho tuba turimo gutaramira, turimbamo n'indirimbo z'Imana, tugacuranga za gospel niko bazita, noneho tugacuranga na zino zindi z'urukundo za karahanyuze, iz'impara, iza bakamariza, indirimbo za kera nziza. Ndetse tuya tunazikora z'ama cover njye na Mutoni, ugasanga n'abantu barazikunze ahubwo nkabona zagize n'ama views menshi. Menshi cyane. Arenze aya Barazikurikiranye gospel. Cyane. Arenze aya ziriya za gospel twaririmba. Ibyo bintu birarebwa cyane cyane cyane. Barazikunda Barabikunda cyane. cyane. Murakoze cyane. Wenda sinzi akantu, sinzi ukuntu nabyita, nimba nabyita nk'aga short playlist gatoya, nk'igihe muri nko mu kabari nko muri nko gususurutsa abantu, ubwo turagira ngo iz'Imana zo bazituririmbiyeho, nko mu kabari ukunda kuririmba indirimbo zimeze gute? Turajya ngo ducishirizemo imwe, ebyiri, eshatu gutyo vuba vuba, ebana wahataramye ku buryo Ahabona TV wabona bavuga ati bavuga bati buriya muntu tuzayakorera no ku kabari aba ariho kabisa cyangwa Ajya. Tutumire. Niba utaravuzwe, si ibicuma bagucaga, ahubwo n'ibanga bakugiraga bizeye ko uzihana, baba baguhaye shari wiyongereraho butamwana ngenda. Tegeka mu rugo iwawe nawe uruguteyemo, kandi ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, nibwo buryo bwe. Ariko reka bakugira inama nakugira ubunanu, ave sigaho nugiye kutubera urukozasoni. Dore wowe byari n'amahire ubyara bake, yaba wari warabashije no kubarera, ntubegeke kuri nyina nawe utishoboye, kandi ari ntacyo umuha cyo kubarera. Yego, urifatira ifaranga ukarimira, n'iry'umugore ryaza ukarimira, yagera atari kose rwose ukumva inkoni, wahinduye uburyo ko kubaho neza ari ukubana mu bwumvikane. Wahinduye uburyo ko kubaho neza ari ukubana mu bwumvikane. Yego. Have inshuti wikwigira indangare, ejo uzaburirira mu myotsi. Warayobewe aho abandi bahiye. Uwo mugore wawe menya ko nawe yabyawe, ave sigaho wimufata nk'ikintu. Kwitwa umugabo ntugire ngo nugukina. Uhemukira benshi, wowe uhemukira abana. Ave sigaho ntukaba umubyeyi gito, ujye umenya ko ibirenge bigiye kujya imbere. Erega ngomba amabwirwa wite ku byo nkubwira, ejo utaza nkoze isoni ari wowe nari mfite. Rubanda ntibakakoshye, kubana biruta byose. Imana nayo ikaruta imanzi. Yomba yomba yomba. Ni musore washobora gutomboza kiriya gisyo, gorogoro kiri papa ni namukubita agasopo. Aha yego. Uzabaze, uzaperereze, uzabaze, uzaperereze. Alegisi, Senderi, Sampurusa, ibintu biriho. U Rwanda rwacu. Yego, ni urw'Agasabo. U Rwanda rwacu ni urw'Agasabo. Ni rwubahwa, ni rwubahwa, ni rwubahwa, ni rwogerwa. Yego. Ansira we mbabarira, ansira we mbabarira. Jyewe ubwanjye ndemera ko nakosheje. Ansira we shengewe, ansira we shengewe. Ndagusaba imbabazi mvuga ko nazongera. Murakoze cyane. Safari Soliste. Yewe. Mwareka tukabashyiramo n'akanyamahanga kamwe. N'akanyamahanga. Okay. Akaheze. Vuba kabisa. Nairobi. Gasa. Pe muzika. Tuba. Zuke. Ego. Nayo kinzambe mutindo ya pasi banyokorio. Yaka pembeni nazarise wayo ya motemba. Tovandi bomwana tumisininga nayo dunia. Towe bandi bomwana kimoninga na miso ya mama. Ezari mabena yako tango mususereka kabondeko. Yakana Kenya na yatozwa yatozonga na Kinshasa. Ya Irodi Mopasa ya huru ya family wote wapi. Ya Irodi Mopasa ya huru ya family wote wapi. Yego. Zukerere, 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 skita, skita. Zukerere, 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 zukerere. Naki Nairobi, pona sani saduni. Naki Nairobi na kuzunga za duni naki Nairobi bona sani sa duni naki Nairobi na kuzunga za duni ekotite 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 papa mubimbaye papa mubimbaye papa mubimbaye papa mubimbaye mubimbaye katarumba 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 yego ibisusu izunguza naki Nairobi bona sani saduni naki Nairobi nakozonga zaduni naki Nairobi bona sani saduni naki Nairobi nakozonga zaduni jeje jeje omba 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 sigara utakukwa jaeka nawe yatakushida jeje jeje omba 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 maisha yangu dezo dezo naweke nawe yatakushida songoza kubita yewe we jeje jeje omba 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 sigara utakukwa naweke nawe yatakushida ego tuba acha kumbere ya Mbeya wewe mtoto wa kide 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 acha kumbere ya Mbeya Mutoni Shante Safari Solise murakoze cyane murakoze Imana ibahumugisha ntago nabona kuntu mbashimira dumiwe Imana yanjye ntago na sinzi nimba byemewe ariko Imana ibahumugisha urakoze cyane mbega ndanezerewe n'ibyishimo na muri make mbega mwadususurikije mbega muto ebana akira ubirimo kabisa oya njyewe njyewe reka nkubwire ahubwo tu none mutubwire location cyangwa se umuntu aramutse akeneye safari yamubona gute 0788 telefoni reka mbabwire telefoni yego watubwira telefone yawe 0788 57 11 10 subiramo 0788 yego 57 11 10 wow iyindi 072 yego 57 51 560 Mutoni nawe nababwiriza na Mutoni yatubwira isi we kugira ngo batazayaguha wenyine ukayarya wenyine abagukeneye kabisa gukora abanyeneye bansanga kuri telefone 078 94 83 165 zisubiremo nari nanabyibagiwe oya ndabyibagiwe 078 94 83 615 615 nari mbicuritse bwanjye urahari ikiri kubura ariko ko ako kantu hari ikintu kuvuga ati ako kanomero kandi kaba muri hehe muri momo hose byose bivamo byose wow uretse kuri telefone hari izindi social media mukoresha cyangwa se izindi mbuga nkoranyambaga mukoresha ku buryo umuntu ashobora kuri YouTube naho urebye wanditse ka Safari Isaac tuna turi kumwe na Mutoni tuba turimo kuririmba dufite Safari Isaac kuri YouTube n'ahandi hose tuba tugenda dukoresha arebyeho umuntu arebyeho yatubona indirimbo kandi ko Safari Isaac na Mutoni gutyo bashobora kutubona umwanya na TikTok. Aha, TikTok, okay, tubwire sasa. TikTok ninde? TikTok ni Queen, wandikamo Queen, uhita bakole follow. Kabisa eba nta kibazo cyane. Aiza. Ahabona TV turabashimiye. Turabashimiye cyane. Cyane, murakoze. Mwakoze cyane kudususurutsa. Turizera neza ko n'ikindi gihe twabakenera mutazadutenguha. Tuzayatuza cyane. Kandi muri ba rutica umugambi, twakunze ukuntu mugira gahunda imeze neza, muba mwakoze ibintu bitandukanye. Urumva mwatubwiye ko muba mwakoze ijoro, ariko mwihanganye muravuga reka muze gutaramira abakunzi bahabona TV. Bahabona TV. Ni ukuri mwakoze cyane. Abakunzi bahabona TV turabashoje, murakoze. Yeah, okay, murakoze cyane. Sawa sawa, reka ubwo ni ikindi gihe. Tuza buri gihe rwose. Wow, murakoze cyane. Tuza n'utundi turimo twiza cyane tutabashije kuririmba, tubataramira, no tuzategura n'umunsi w'igitaramo gihagije. Ah, wow. Nta kibazo. Tubataramire rwose umwanya muremure. Cyane, karibu cyane. Murakoze cyane. Yeah, murakoze cyane.